Umva wa gakobwa, ngwino hano. Gakobwa gato n'ibikwasi, ugiye kwihandura imvunja mu kibuno. Sasa simseme. Umva nkubwire. Turashize. N'undi munsi ntuzongere kumenyera. Abashenzi sike, njye nize karate kera sha, gicucu wowe. Toka. Shenzi. Ariko mani, mureke mbabwire, ejo bundi nagiye gutereta nkayo kwa Murokore. Igiye kumpa neza yabishatse, Murokore atahagera sha. Uri ufite agakingirizo se mwa? Hafi nari kumanukira. Hana agashashi. Kiki? Bagushoresha nyine muri tazara. Mani, reka ibyo ngibyo tubireke. Ariko ejo bundi narumvise ngo wagiye gutereta ihene harahera. Nabyibuze n'intama. Kariya gatama karepfo, kariya gatama ni imvura. Ni imvura, kariya gatama ntukazira. Kuko nuza kwa siriyasi. Nta kazi nawe. Uko nyine biba bigenze gutyo sha. Ariko urashaje. None se kugiye? Njye nawe nyamuza nawe kagabo. Kubera iki se? Aho kageze hose kaba kanuka igikara. Yibaza impamvu ahantu umunuko waturukaga, ukajya wajya ukaraba. Ugakaraba urusenda mu gatafari. Ubu tutabeshye, usibye gushaka gusebanya, ubu nkurusha igikara. Hari ukuri umwuka igikara, hari no kuba ufite igikara. Ibyo bintu ni ibintu bibiri bitandukanye. Aho kugira ngo nuke mu kanwa isazi ijye ibyumva ihita ipfa, ni ikunda umunuko, nanuka igikara byibura. Ariko wambaye sire, ndumva ufite umunwa mubi. Ubundi ni iki kikugenda? Ariyo mbese ifite amenyo asa umuhondo, wagira ngo ni umwembe watukuye. Umva mbabwire mwabigoryi mwe, ibyo byose murimo murikoza, mumeze nk'ibigoryi, mumeze nk'imvura irimo iragwa mu ishyamba. Nta kintu na kimwe mwahindura ku gahuyu kanjye, karamagije, kuko njyewe uko mumbona uku nguku nihumuriza agahuyu kanjye, kurya bikaba birarangiye. Ni karemano. Yii, nubwo Karemano ni ubwoko. Igihe bamwumvira ariko. Ugasanga ubwoko bwose bwoga. Ubwoko bwose bwiwe ugasanga karakwiye koga. N'ubundi niko bimeze bose, ntabwo byumva. Ngo nkubwire wa kagabo we, utakomeza kunshyiraho ubwo butoki bugufi bumeze nk'ubwa Oscar nkabucamo kabiri. Ntimukazajye mubona umuntu yabihoreye umujye wo mumumenyere. Ubu ngubu njye nagushyiramo urushyi kugira ngo ubone ko mba ndi sérieux. Reka mbwire nuze. Nk'iyi nyana y'imbwa Allah Allah. Kandi nkakibwira ngo za witonda. Ziba ngaho. Umva mbabwire ikintu kinzanye hano. Njyewe naje natangatanze umukobwa murya umugenda, dore nguriya arahingutse. Uriya mukobwa nagiraga ngo mbereke ko muri iyi minsi, muri 2025, nta mukobwa n'umwe ugomba kudusuzugura. Ngiye kumushyira ku murongo muterete mwese mubibona, ku buryo n'undi munsi aho muzajya mugenda mubona akaryarugo karyarugo muzajya munyubaha. Muri kumva ibintu ndimo ndababwira? Kandi noneho muri 2025 umugambi twahaye w'abasore, nta guhamagara ngo umukobwa ngo sister, ngo ngwino umwinginga, va hano wagakobwa we. Nuko nguko ngiye kumuhamagara, mureke muze murebe. Umva wa gakobwa we, ngwino hano. Gakobwa gato n'ibikwasi, ugiye kwihandura imvunja mu kibuno. Sasa simseme. Ndi kwitekerezaho mwana, ndi busy, ndi busy. Ubwira abagahungu we n'ikindi gihe ntuzongere kumenyera. Akose muko niyo wifata ukaza ukankubitira hagati mu bantu b'abagabo, wumva nta soni ufite? Ariko se ubundi nkubatse ni gute wowe wifata ugasuzugura umuntu muzima nkayo? Mase ndagusuzugura kuba nkwamaga agakobwa? Nturi agakobwa nyine. Agakobwa? Ubu se njyewe urabona ndi agakobwa? Ndetse abakobwa tudahari nta gaciro namwe mwaba mufite. Ariko natwe tudahari nta bakobwa, namwe nta gaciro mwaba mufite. Ntari bihama hamwe nyine, twumvikane, twuzuzanye. Twuzuzanye? Ubwo se twuzuzanye nka gute? Utwa. Umva nkubwire. Turashize. N'undi munsi ntuzongere kumenyera. Abashenzi sike, njye nize karate kera sha, gicucu wowe. Toka. Shenzi. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.